ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ari ukuntu ushwana n'umuntu akakwanga ugahita wumva ko ubuzima bwawe bwarangiye ariko niba ushaka ko umuntu mwashwanye ubuzima urimo asiga gufuhira kuruta na mbere kigukunda dore ibanga ikintu cya mbere nushwana n'umuntu uzafata igihe witekereze uvuga utari ko ni ibiki nungukiye mu rukundo na kanaka ese ubundi ni iki nkoze kugira ngo anyange kandi bihite birangirira aho ngaho uhita ufunga icyo gitabo ntuzongere no kugisoma ugende ushakishe ikintu kijyanye n'ubushobozi ugende wikunde ugende wiyiteho ugende ushake wongere usabane wongere ushake umwanya wo kubana n'inshuti zawe wo gusabana n'inshuti zawe unabipostinge wiheranwa n'agahinda ngo ugende wiyorose wicwe n'amarirano niba ari wenda nko ku bakobwa yaguteye inda gerageza wige kuganira n'abamama babayeho ubuzima bwabo bonyine ntawe bafasha umenye ngo babayeho gute bizagufasha kwakira ko hari umuntu uje mu buzima bwawe kandi ugomba kumuha ibyo umugomba byanze bikunze nta no kuvuga ngo uri guhamagara wa wundi wagukatiye ngo koherereza amata no gerageza ugende ubeho ubuzima bwawe ku buryo azabifuza ku buryo naho ari azabuzwa amahoro n'ubuzima usigaye ubayemo wiba umukobwa uheranwa n'amarira n'agahinda ngo nuko bakwanze wiba umusore ucika intege zo kongera gushaka indi nshuti ngo nuko umukobwa yagukatiye no niba yaranakuriye amafaranga yaramaze niba yaragutesheje umwanya n'akazike niwe wahombye ikindi kandi nanone ba wa umuntu uwo ari we wese abona akumva yamukunda kandi kugira ngo ubigereho nuko wiyibagiza ka gahinda watewe nuko wiyibagiza umubabaro si uko ubutababaye ariko mu by'ukuri ni ukwiga kubana na wa mubabaro ni nabwo uzabona uko ubona indi nshuti ese undi muntu azinjira mu buzima bwawe gute ugeranwa n'agahinda ka wa wundi wakubabaje mureke nagende ahubwo ni umuhombye ntabwo abizi yaragutakaje cyane ikindi kandi nanone ubu umuntu uri kuru uri hambo nibwo buryo bwiza uzabona undi muntu kandi winjira mu buzima bwawe ari uw'ingenzi kandi ikindi nanone ntuzakora ikosa ryo guhita wihorera kugira ngo umutere umujinya no reka ugire ubuzima butuje ku buryo uzabona inshuti y'umumaro ku buryo uzabona inshuti imushengura imubabaza yesi arakomeza akagukurikirana wagize ngo se umuntu mushwanye babirangiriye aho reka arakomeza akamenya uko ubayeho uko wambara uko urya bimwereke kandi atari na ngombwa kubikora kuko ugambiriye kubimwereka oya kuko byanze yuko nzabimwereka utabimwereka arabimenya gerageza ubeho ubuzima busigaye bumuteye akantu k'agashyari kandi barakagira kandi ku buryo nawe wireba ukavuga uti ubu nibwo buzima kweri niba warasigaranye wenda n'iyo nda ugende urere umwana wawe neza ukunda umwana wawe witura umujinya umwana w'uko wanzwe na se witura umujinya umwana w'uko wanzwe na mama wakagutana n'umwana oya mwereka urukundo ku buryo wa muntu azabuzwa amahoro n'ibyiza usigaye ukora ugasanga aragufuhiye cyangwa anagize akana agahora yishuza ati iyaba nari nkiri kumwe nawe mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kanda subscribe like na comment sharinge no ku bandi Imana ibarinde.